Urampa angahe? Aha se? Ngo nkapacagure. Wowe urashaka angahe? Yego, kurampa 10,000. Yego, 10,000. Yego mwana, ariko se mubyeyi, nawe ntukazajya ukabya. Urampa 10,000 rwose, ni ukuri mpavane mu nzira, dore ibigori bikeneye ibagara. 10,000 ni menshi. Rero nkwereke ukuntu bino bigori nshaka yuko ubibagara. Urabona ko byarwaye nkongwa, turi kubibona. Ndabibona. Ndashaka ujye ubagara, nuca inyuma gutya ujye urenzaho ushyiremo itaka mo hano. Mo hano Mo hano hagati? Gutya. Ah. Ujye ushyiramo itaka. Ibyo ni ibintu byanjye, banza ahubwo umbwire urampa angahe. Ubwo rero Urampa angahe? 10,000 se ko ari menshi ntabwo? Nyine se none urampa angahe wowe ngo ntangire akazi? Hano hantu ni hato, reka nguhe bitatu. Ese wewe, ariko ubwo bitatu nuriya musinzi wanjye ubona twabirya kangahe? Usinzi wowe se shaho, urabona aha hantu gusa njye nzayakuramo amagushyire. Azavamo. Ngaho mpa inote ya birindwi, ntacyo. Birindwi ni 300. Cyakoza ntagupfobesha, kubera yuko uri bube unkorera ibintu byiza, ku buryo uzavamo rwose nkabona ko ikigori cyanjye gishishe. Ah, nzabikora neza, humura. Ndashaka ndaguha amafaranga 5,000 gusa, tangira ubagare. Nuko ubyanzuye? 5,000 ndabiguha cyane rwose, nta kibazo. Washyizeho na 200 se basi, nkajya ngura umwana wanjye nibura n'akabiswi? Oya. Ibyo bitanu nkazabiguramo. Ni ukuri ntako ntagize rwose, ntako nagize. 5,000 ntabagare, kandi rwose dore hafatirana imvura ikiri kugwa, ndebe ko cyazamuka kikazuka. Waba ujashyiraho ayo Cyapfuye neza 200. neza neza. Ah, shyiraho ayo 200 Ubwo rwose. nutinda ndashaka undi, hari uwo nari nabonye Reka, noneho reka bakorera ma. 3,000. Ntacyo mabuja, n'ubundi wagiye undwaza kenshi. Reka nze mpakore ntaribi. Ndakora neza rwose. Ubikora neza, udakora mu mizi. Eh, akareka reka, kubagara ndabizi, ni ibintu Ushyireho byanyu. itaka ryinshi ku buryo nyine ikigori kirajya gisoma bikamera neza. Ndabikora neza, humura, humura rwose. Sawa Ega, rero iba wigiriye mu nzu. Sawa, ntacyo ubwo Wowe ngubwo. gusa uraza gusanga nahararitse. Sawa. Kazi Urakoze. keza. Kandi mabuja, ujya undwaza bikomeye. Yego, nta kibazo. Uri umwana mwiza, Imana ijya ikumpera umugisha rwose. Yego, urakoze. Aho ubundi reka nze ase ni iminota ingahe? Iyo muri musinzi wanjye n'5,000 ye. Aje mbikorere ye, ntabwo navuga. Utudodo mama amubagarire, ejo nazaza no kutugira. Ubu mvuye kwa wa mugabo. Murabikemuye se? Ewa we, ngezeyo mpura n'abantu baravura bo, uzi inshuti ngira mu kabari. Ewa we, niko kuri ma sheri, ariko uyu munsi urangurira. Ariko nkugurira, reka nkubaze, cyangwa wahembwe ya mafaranga? Ndebera, ariko uzi kuki ukunda gutaha ugwa buri gihe? Ndebera, ndebera ya mafaranga, cyangwa niyo wafashe ushaka uri kunywera. Inzoga yanjye itongera kumera uba. Niko. Ya mafaranga wasanga ariyo wafashe. Oya, ntabwo ndajya kuyakosoza mugana, amafaranga nibwo yahembwa. Ngo turi bujyane se? Si ikihe kibazo? Humu kiriya gitenge wakinyemereye, nizere ko ntagomba. Ntabwo barayamameze. Eh? Ntabwo bayamamaje. Barabuzwa ni turajyana, turajyana nk'isi kose. Oya. Yesu, uko ubizi hari imikino ngira. Aya se. Ahaha, umva ufite jya umenya ngo ibintu byose birahari, ahubwo ni karibu chérie. Ariko se kuri kujya mu nzu, uri kujya kureba ibiki? Reka mba ndi kukwitegura dore. Oya, icyo ngukundira uba wanyitegura. Akaza mu Reka uyu rugo. munsi wanyemereye akantu keza. Navuze n'ubu ku kabari ndababwira, ngiye kwirongorera umugore. Ariko se? Reba Imana ko yampaye, urawereka nyine ngewe nirongorera umugore. Chérie, nawe ibyo bintu. Ako nawe urakabye, ibi bintu byose ni njye mba nabiguze. Aha kamekura ahubwo mu nzira. Ibi bintu byose ni njye mba nabiguze. Ni karibu chérie, reka ka gatenge wanyemereye nako gafite gahunda mbese kandi Ni mobera, mobera, mobera. Nirwara ibicurane pe, nirwara ibicurane nyine. Akaba abandi bagore baduha keya, kuki wowe udatanga? Ngo abandi bagore bagira bati? Nako nca inyuma. Sawa sawa. Babaza. Ako kantu uba ujombyemo ntabwo mba Ariko nkakuzi. umva, uzabwire bazaguha amakara bari gutekaho ibi bintu utekaho utumeze byose. Chéri wanjye, nawe uransetse. Bazaguhe ikibanza, banaguhe amakara. Bagura umufuka bajye baguha utekeho. Mama we. Utekeho. Uteka ibintu by'inkwi bicumbeka. Ni karibu ma, uyu munsi sinshaka kugira akantu kabi mvuga agatenge wa Yacu iraseke. Ewe we. Ako se nturyama ugasinzira, chéri? Wazakora amafaranga tukashakira. Oya chéri, nturyama ugasinzira? Amashyira akazi, ariko ifite morute zingahe? Umva, 2000. Birakwiye. Umva, umva. Reka ndebe inkono, dore wagiye ntetse ugarutse bitarashya. Inkono. Ndebe inkono, ndebe Aka uko ibinyago bishuka. Reka mbishyire hariya inyuma mu gikari. Eki. Reka mbishyire hariya inyuma, cyangwa uzabigurisha. Njya mbona nta kuvuga apfa ubusa. Ariko rwose. Ufite gahunda yo kubigurisha? Ugurisha si ibyo ngibyo. Umva, umva se. Karame, karame. Ngwino, ngwino, ngwino. Nakwitabye mugabo mwiza. Ese ko mu myotsi, ko mu myotsi? Imyotsi. Uyimba mu myotsi. Imyotsi. Dore ngwino wicaye hano ku gatebe kawe. Aya, ntabwo nahagera. Oya, kankagure. Aho ngaho se. Ese uricara mu myotsi koko? Wakwicaye hano, ngwino wicare hano. Aya se. Ngwino utagomba ko mu nkono. Eh, ntabwo ngo. Biba byamvunye. Eh. Mwana nyagasani. Eh, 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 ntabwo bimenetse. Nawe rwose. Ntabwo bimenetse. Urunkanze. Ntabwo bimenetse. Eh, Urunkanze. Wowe twari tuburaye, wewe twari tuburaye wakikokiwe. Chéri wawe, urunkanze niba. Wowe twari tuburaye. Nari mpangutse n'ukuntu ngiye kurangira. Ako nawe uri ikikoki, urafata ukabishyira mu nzira. Mu nzira se gute? Ubishyira mu nzira. Ewe. Ako uzababwire baguhe amakara. Bande se we bazaduha ikibazo Baguhe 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 n'amakara. amakara. Ahaha. Ako ubundi ibintu biba bikumara ikibazo. Ko se mana yanjye, se wajya ugabanya ubusinzi bumeze gutyo? Ako ubusinzi ako kandi reka nkubwire. Wa mugore mana, iyo bavuze ngo barakwica ngo uzajya kureka. Iryo jambo ryo uzarisubize aho rikuye. Eh, mwahawe ijambo. Aho buzakera. Umva, uyu munsi ni umunsi w'abagore, uri kubyumva neza? Chéri. Wibeshye ukamvuga. Chéri, ntabwo nakwica. Eh. Ukuri kw'Imana, reka Akwegere none. Ntabwo nakwica wese uri ikigore cyanjye nkunda, urumva undutira bose. Chéri nawe. Manzu nerure, witerure intebe se niyo ifite agaciro? Nerura ushyire ku ntebe. Iki kigo Oh, ako se ngaho noneho reka nkwereke kunyicaje hasi se. Kubera icyo unyicaje hasi, urasuzugura, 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 ni ukuri kw'Imana. Reka nkubwire. So, mana, nuko nyoko nawe atumva mana. Ha. Ariko ubundi izi ntebe wajya uyifasha hasi bagashyiraho agasima. Ariko umva, umva se. Ndakumva. Umva se. Ndakumva. Ako Mugabo wanjye. Ndagukunda. Yego. Ugiye he? Ariko wino wicazwe hano, icazwe hano. Ah. Mana yanjye, umunsi bakuntumye we. Ariko iki kinyagwa, ah, wino wicare hano. Uyu munsi bakuntumye koko. Wino wicare hano. Ariko se uragira ngo nicare bigende gute? I love you. I love you nanjye. I Nuko. love you rwose, ndagukunda wakiri. Eh, nanjye Ah. ndagukunda cyane. Ako ngo ntabwo unywa inzoga. Naravuze sinzigera nywa umugore wanjye inzoga. Eh, ntabwo yayibasha. Ujya ureka nywe, weho Jya winywera. ujya unywa igikoma. Oh, jya unywa igikoma, nicyo kikubereye. Wewe ntabwo Oya, chéri, wewe inzoga zisaba kuba ufite imbaraga. Njyewe maze guhaga igikoma, nkeneye amata. Amata. Nk'ubu ngubu nzaniye amata nywesha iriya myumbati. Amata niyo ukeneye, amata. Nk'uyu munsi, umunsi w'abagore, nibura basi. Ndagura nido, ntabwo ndagura amata, njye ndagura nido, ujye uhora uyanywa buri minsi yose uba ufite amata, sibyo ushaka? Rwose mana nyagasani. Wowe ntugire ikibazo, akandi I love you, ni ukuri kw'Imana. Go chéri. Iyi nzoga banyitereka hano, ariko ndashaka kuzicuza ibyaha nkaba umuntu muzima. Nzajya kwa padiri mubwire ibyaha byose nakoze, urumva? Narangiza azambabarira. Azakubabarira. Azambabarira rwose. Imana arega ngukunda abanyabyaha. Ukuri jya kumakoreye none ukuri nagukunda. Mana nyagasani. Akore rwose. Shenge. Chérie, mvuye ku kabari yahagaze, ndavuga ni niba ugomba kunyemurira ikibazo nta wundi, sinzajya mu ngeso mbi, njye njya mu ndaya. Ntabwo se warambwiye ko ufite abandi bantu? Nabo mugabo bite? Komera ko mpita amafaranga yawe, amafaranga yanjye, iki ni iki? Ese si radiyo sa? Radiyo ni nzima. Ni nzima. Radiyo ni nzima. Ni nzima, ni nzima. Nayo ngo urusaku rw'ibiti. Iyi radiyo Iyi radiyo ni nzima, ahubwo Reba yinsubize. nawe. Yimuhe. Icurange none, icurange twumve tuvuge. Iyi ni nzima. Inzoka yanjye aho. Waba usinze byawe. Imenyemo inzoka. Reka, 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 umva, reka nkubwire, reka nkubwire. Amafaranga Ntabwo muhaye inote y'igihumbi. Iyo uje guteza hano. Ntabwo muhaye inote y'igihumbi. Ushobora kuba uri gutonga. Reka nkubwire, umva, reka nkubwire. Oya, utayikubita hasi. Ndebe, ndebe. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka, umva. Ndebe. Warangiza ukamuha inote y'1000 We, reka nkubwire. mu 10,000. Madamu, wari ubizi ko ari 10,000? We, Ibyo bikaba ari amama w'umukoperative. Umva, oroha. Mama w'umukoperative. Oroha, oroha, umva, umva, umva. Tugiye kubonana, tugiye kubonana njye nawe. Imana mbonye. Ibyo biratureba, ibyo biratwara icyo kiradiyo, nanjye ndibonanira Umva. nawe. Umva, umva, umva. Yibonanira Umva, nawe. nkubwire, umva, nkubwire. Niko. Umva, akujya umuntu Wahindutse. y'umuntu umugabo, ntukajya Wahindutse. Ntukajya uba umugore. Reka nkwe, akira, fasha, fasha. Hangana nawe. Wahindutse. Ufite imbaraga, mugabo. Wahindutse. Ntabwo mukubita, ntabwo mukubita. Mama w'umukoperative, mama Ntabwo w'umukoperative. mukubita, asanzwe anyishyura. Umva, umva, bara. Asanzwe akwishyura se? Uko ubizara akazagira akagaragara. Asanzwe anyishyura rwose. Ntukajya Wahindutse. wivugana n'abagore. Wowe se uri umugore? Weho waranyizeye, waranyizeye, sibyo? Kandi Wambwiye. ntabwo bishyuza gutya, urumva? Abantu bose bagiye bishyuza gutya. Erega biba bimbabaje. Urumva, Biba bimbabaje rwose. Reka nkwereke, reka nkwereke. None se ntumye umwana araje ko mwarimu namutwitse sha? Nicyo kimbabaje, ugira ngo nari buze Dore se? n'uyu mugore w'inkungu. Nicyo kimbabaje. Naramubwiye. Uyu mudamu ko nari nzi ko yitonda, si ibyo bintu yabikora? Niwe wari ubikoze Induru hano mu cyane, wowe. Umva rata. Urabyemera ko ari wowe wari ubikoze? Tubabarire ibyabaye kuri uriya muhungu. Yewe se, njyewe. Ariko ngwino wicare, ngwino wicare. Nicara ibiki? Tubabarire, urumva, tubabarire kuri wa Jo, muhungu. ubu se nibwo wari ukiyigura aka kandi nibwo nyohereje, none uhise ubimenya ngo urareba udahombye. Reka nkwereke. Rero na madamu wawe aragushyigikiye. Rekana nabo, mwa mwazi muhereye iki? Mwagiye mubanza mugakontorera umuntu muri bukopo wanyu. Umva rata. Umudamu nawe agahinda. Umva rata. Ntabwo ujya ugira agahinda, ahubwo ugafatira. Uri kumushyigikira. Gabanya ubugambo. Uri kumushyigikira Umva. pe. Umva rata, umva. Weho. Wibwirira. Weho, reka nkwereke, sibyo? Naho ubundi nta kintu tujya dupfa. Oya, nta kintu twapfa, ariko nta Ubundi kintu ikintu twapfa. kimbabaje Yarabuze cyane. ugasuzugura umugabo wanjye ukamwambura Ikintu ingofero. kimbabaje. Navuze ngo gabanya ubugambo. Akira rata, akira, ariko Reka nanjye nambare. nanjye mbabarira kuba ngukuyemo ingofero. Reka nawe. Kandi ari ubwa mbere bwari bibaye unyambura. Ahubwo reka Wenda nturanyambura ni uko watinye. Oya, ntabwo nese. Njye mbabajwe n'uburyo nese mwari mwungutse ni amafaranga umukozi. kuzaniye ko nari nyamuhaye yuzuye. Yaranzaniye 1000. 1000 cyonyine. 1000 cyonyine. Akorera mwana. Si cyo umuhaye se? Ariko Si cyo umuhaye? Ashobora kuba ariyo muhaye. Korera kagwa nawe rero kagabanye. Oya. Nanjye ndazinywa. Nakagabanya se muzungukira he? Reka nkwereke. Uzungukira heza? Ni inshuti yanjye rero. Reka nkwereke. Ni inshuti yanjye, sinamugira inama se? Nimwe muba Ako mada, uba umugiriye inama Ariko akazireka. wa mugore we watetse Ntabwo mu imyumbati. rugo iwawe hakwiyongera Teka iterambere. imyumbati yicare hano yirire. Ya ngo agire gute? Yirire. Uzabaze. Nta nawe urya, ariko ndawukunda. Oya. Hey, Teka njye nta kibazo. Teka imyumbati yirire. Nubwo ndi Ahubwo, bosi, ntabwo umva. ibiryo byo mu bantu baciriritse nabura kurira. Udufaranga. Ariko nta kibyibushye. Hajya ngo wari ugiye kurangura. Ngo ni udufaranga, ni amafaranga. Oya, tu ni udufaranga nkatwe twatunze amafaranga, urumva? Aha ntabwo tuyabara nk'amafaranga. None Aha ntabwo ari amafaranga rwose. Ako Kuko se njyewe iyo umva, ntekereje ndi ukuntu kukubwira ukagira ngo ngende ndi gukina nawe. Wabonye ndi gucishamo nkaseka, nkongera nkakubwira ngo turi inshuti, ukanzana mu zindi za Reka mama. nkwereke. Wararaye. Reka nkwereke, nimugoroba hari ahantu ndajya guhembesha nakoze ikiyede, urumva? Kuko barayama nimugoroba. Barayaguha tujyanye. Baramara ibihumbi Ndajyana 20 ni Ndajyana nawe uyu munsi baraguhemba nyaza Uyu naza. mugore ni ukuri kw'Imana hagenze muzumva namwishe. Oya, oya, oya. Ni ukuri kw'Imana. Oya kandi se. Uyu mugore aranzengereza ariko sinzi Nubwo na uyu mugore ashobora kuba yitonda, ahubwo umujinya afite uyu munsi ni uw'uko wowe uhora unywa amayoga umusinda. Namubwiye ngo uyu munsi bararimuhemba. To inzu igiye kubagwaho, inzu igiye kubagwaho. Mbese wirebamo nawe ntukagera mu nzu y'abagabo. Ntabwo ndebye. Uyu munsi barariguhemba, dore mfata gutya. Hari igihe uzagenda uri Ibyo bijya bimbabaza buriya cyane. Hari igihe uzagenda urabe wumva ibibazo ubuje guteza hano. Ariko ibibazo ndetse ntabwo nje kwa kayandi madamu. Uzi ko amaze amezi 2. Reka nkubwire, sibyo? Amano utangiye nawe kunzana. Umva mugabo. Icyo ushaka namufata nkamufungisha nkamuzanira ubuyobozi bukamujyana. Hajemo gufungaho hose. Umva mugabo. Rero mubwiye Amufungisha. Aratangiye kuntereta. Ndamwishyura. Tangiye kuntereta. Nimugoroba ndamwishyura. Njyewe ninjya guhembesha barama 25,000 ndahita nguramo n'igitenge cya 5. Urumva? Ndakugura igitenge cya 5. Noneho uyu nguyu ndahita muhaye ajya si 5 bisigaye. 5 wamuhaye 5 se n'icumira. Sinamuhaye ni 10 ariko nawe genda wongeraho ahari. Nongera nyiki kuba wongera wongeraho kuko ntabwo bose wanjye uba wayakonsomye nawe. Numvaga byari 5. None umuhaye 1000 ahubwo ngo wari ubanje kumuha 200. Wari umubwiye ngo ugiye kumuha 200 ibiciro urabizi. Cyana kiba gishaka kuduteranya. Ese 800 wari ugiye gusiga uyamarisha ikira. Ibikozi uzana ubikura he? Rurarwana rugenda rukamira. Umukozi. Ayanywera wenyine. Ayanywera wenyine nyina bari kumwe nanjye. Ruranakugaba. Tudasangira. Reba ikintu kinambabaza none. Ujye ungurira n'icyo. Ndaza kuri uyu munsi se. Imbere abanyakabaro ko babaye. Imbere rwose ko babaye. Ndazana amafaranga yose ndayatsinda iwawe. Ngo iki? Nakubwiye ko uyu munsi uhembwa mpica. Wice n'amani. Wewe uragurirwa igitenge cya 3 madamu kugira ngo tuze. 3. 3. Bahashye. Ariko uburyo narinje. Bahashye mama. Uburyo narinje narakanye. Ntugire ikibazo. Narinzi ko muguhitana. Ntugire ikibazo ndaza kubikemura. Sangahe. Nimugoroba baraduhemba nka saa 11 kuko uyu munsi sinakoze urumva kubera agacupa kari kamfasha. Ariko ndaza kuza kujyayo bagiye guhemba saa 11 saa 12 ndaba nkugezaho gutya. Uteke n'igishabiro. Ndaba nahateye ngo iki? Nde ntabwo uzanjye imyumbati ngo uri kujya ibishabiro wenyine. Uyu munsi turajyana. Urabekera ubusa. Oya. Yewe nirirwa njya imyumbati do. Oya. Ibi byumbati. Nana bishatse. Ndakugurira mama, ndakugurira, ndakugurira. Ako se pfundikira bidapfuka. Iyi njiji nayo. Ibyo. Genda rata ndaza kukureba. Wewe ntugire ikibazo. Umva. Mbese ahavuye kiriya gihumbi. Ugira ngo ntihasigaye andi. Umva last warning. Last warning mbahaye. Uyu munsi ndararanya cyane. Ariko nawe ukoze ikosa. Ukoze ikosa iriya radiyo umenye. Kandi utavugaga mu bintu nabyo bindakaje birimo. Urayikuramo. Mu bintu bindakaje nabyo birimo. Icyo ndakikemura. Radiyo. Oya. Muyizanye ari igipfu. Mada, iriya radiyo iravuga. Iravuga iriya radiyo. Umva amakuru ya saa 11 nyumva neza cyane. Kwiriya radiyo yicuranga. Ese ko nta mabuye ajyamo, ko nta mabuye ajyamo. Muyicurangisha iki ko nta n'umuriro ufite mu nzu yawe? Yego urakoze mwana we. Mwana we waruhiye muri uru rugo rwa Sumezi. Sinarinzi ko ateye. Genda tukarange ingurube urumva. Ndaje tuyihekenye na madamu ndamuzana none uyu munsi turari iwawe. Aranyemereye. Uyu munsi ndagushorera. Ariko ihangane nawe ntabwo wumva yuko utumye mbona n'agatenge nibura nkava muri aka ngaka. Uyu munsi ndagushorera. Byibura kamubwire. Uyu munsi ndaheba. Niba uri umuntu w'umugabo utari bumpindure n'akabari. Amafaranga yanjye. Ngerega dusanzwe turi inshuti uyampa neza. Amafaranga yanjye. Uyu munsi nutayazana. Sibyo? Byibura uyabitse madamu. Noba wasinze ukaryama. Iburetse madamu. Mbona ari kwirindiza aho ntabwo ashaka kuturira ku myumbati nk'uko yabivuze. Ego uyu mugabo ntabwo ajya agira ubusambo n'ubundi. Reka ngwerekeze. Uranyirukanye. Reka ngwerekeze. Mungereza hariya shusho. Madamu. Humura ntacyo mutwara. Ntacyo mutwara. Igendere mama. Ubwo byabaye do. Izi zose niwe uzingurira do. Igendere. Umukiriya wanjye ufatika. Mungereza hariya shusho. Ndabona ihiye ntawamenya. Yego turayiguha. Turayaguha ndabona irahiye. Reba ruturanyuze ngo urajya imyumbati barayipangiye icyumweru cyose. Mba nayipangiye none ahangaha ngo. Aka. Ni ukuri. Oya she, musanze ntararya, ndi kumva Oya. naniwe Nakurya rwose. se ibiryo ibi, ewe turatetse wa kigogi. Musanze ntararya, ndumva naniwe, ni ukuri. Ubu rero reka nkwereke iriya nkono uyiterura hasi, tuyishyire hasi, uraza kubiteka nyuma. Tubanze twikorere ibyacu. Oya she, reka tubanze turye. Ntukansuzugure. Noya. Ntukaterura kanze nyeguterure. Have, gabanya ibyo ngibyo. Ntabwo mbigwamo. Oya ariko. Ndateruza iki? Zana iki ngiki. Oya chéri, oya. Kirashya. Oya rwose. Ngaho terura aho tugende nyehe. Nterura hose, nterureho ibiki? Terura ariko Oya, ariko. Ihangane, terura nayo ndumva merewe nabi. Ihangane. Ese ubwo ngubwo Terura. mwana wa? Uyu mwana Bidashereye. Icyitwa umuti ntikibura. Aha. Wagi. Be. Umwana wanjye erega bari gukina n'abantu, nasi ubugira ngo ntataze kureba ko byagenze. Bebe. Mwana. Genda ajya gukina n'abandi bana. Yego. Genda baguhe Cerelac wirinde hariya mu gipangu. Sike mwe. Genda. Cerelac. Genda abandi bana mukine. Mwana. Uri kumubwira ko ndi umusinzi? Oya, ndarengana. Nasinze? Oya, ntabwo wasinze. Ndi muzima. Uri muzima. Oya, ndi muzima rwose. Urera dede. Ndi muzima. Uri umugabo wera. Ndi muzima. Nari nyimenye. Oya, Wacyoye. ntabwo wayimena. Teruraho iyo nkono. Ase nyitaraho, ntabwo nakubwiye ngo uretse tubaye turye. Oya. Teruraho. Ah ah. Teruraho, uraza kubiteka nyuma. Oya yewe. Ndagira vuba wakiko. Aya. Ndi vuba vuba, ntabwo njya ninda. Mbabarira. Njyewe. Ngwino. Mbabarira rwose. Ngwino, ihangane. Dore ntabwo birashya nimpa. Teruraho. Kuko si umwana. Teruraho. Ayiwe. Iwe data we. Kirashya. Teruraho cyane. Teruraho. Chéri, nunyicara bikanzu koko. Ngwino. Ngwino tugende nyihereko. Kugitwika. Ukuri kw'Imana. Ikariso njye ntabwo umugore wanjye yakambara ikariso. Ngiye ndagitwika. Ndagitwika na ibi nibyo bituma unyima ibintu. Oya.